Reka mbasuze kandi mbivuze byiza mwe mukomeje kudukurikira kandi mudasiba kudukurikira umunsi ku wundi, reka tureze n'ikaze abakunzi bacu bari muri diaspora, aho bari bumve ko tubaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ni video rero ikomeje gucaracara hano ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko nyine ku rukuta rwa Instagram, dore ko ariho abenshi bayirebeye. Ni video rero iri kugenda ikwirakwizwa ya Rocky Kimomo, bivugwa ko rero uyu Rocky Kimomo yaba yinjiye mu butumwa bwo kwamamaza inkuru nziza y'Imana. Uti ngo bimeze gute rero? Ni umusobanuzi wa filime rero ukuzwe cyane hano nyine mu Rwanda, akaba yitwa Rocky n'andi mazina menshi cyane buri wese yagiye amumenyaho bitewe n'ayo yagiye amumenyaho cyane, dore ko uyu yise amazina atagira ingano. Buri wese rero afite izina yamumenyeho, gusa ku inshuro rero izina Rocky rishobora kuba rigiye kuvaho, cyangwa se umusobanuzi wa filime rikaba rigiye kuvaho, ubundi akajyaho izina rya Pastor Rocky. Bamwe rero mu bakoresha imbuga nkoranyambaga bagiye bacika ururondogoro ubwo babonaga ino video, ubwo Rocky rero yabatizaga umwe mu bantu nyine babarizwa mu rusengero, dore ko bamwe rero batangiye no kwibaza bati ese ni gute umuntu yinjira mu pasiteri agatangira no kubatiza. Byakomeje rero kubacanga, ariko ukuri ni uko uyu Rocky nyine niba yaraninjiye muri uyu mwuga nyine wo kuvuga ubutumwa cyangwa se ubupasiteri, ashobora kuba yaragiye abigira ibanga rero, ubundi agatangira kwiga mu buryo budasanzwe. Ku inshuro rero akaba yavuze ati ngomba no kubigaragariza abakunzi banjye rero byamaze kugera no karemano, cyangwa se n'ibyo nigaga byamaze kurangira. Yagaragaraga rero mu ikanzu y'umweru nyine yambikwa rero abapasiteri iyo bari kubatiza bari mu mazi nyine babatirizamo, ni ukuvuga nyine amazi menshi, dore ko abangaba nyine by'umwihariko nyine abanyamadini cyane cyane nyine ADEPR ari ikunze kubatiriza mu mazi menshi. Uyu musobanuzi rero wa filimi bamwe bagiye bibaza ibibazo byinshi, ndetse nawe aka kanya waba uri kukibaza, dore ko bamwe rero bagiye bibaza bati ese azakomeza gusobanura filimi, tuzongera kumubona muri entertainment, dore ko yari amaze kugira izina rikomeye cyane. Uyu Rocky Kimomo amaze kuba brand ambassador w'ibigo byinshi bigiye bikomeye, dore ko kugeza magingo aya afite ibigo byinshi agenda yamamariza. Haribazwa rero ko yagiye asinya amakontra y'ibigo bikomeye, se kontra ya iki gihe nibwo yabirangiye, ku buryo rero yaba yinjiye muri uyu mwuga w'ubuvugabutumwa. Uyu Rocky Kimomo yari akunzwe cyane mu biganiro byinshi byo kuri YouTube, dore ko bimwe yageragezaga no gucisha mu bundi akavuga inkuru nziza z'Imana, cyangwa se nyine agatanga ubutumwa bwiza bw'Imana, akavuga byinshi byatuma umuntu ahinduka, dore ko hari na benshi ashobora kuba yarahinduye, nubwo we nyine ashobora kuba atabizi. Ariko ndabizi nawe ushobora gukurikira uyu musobanuzi Rocky Kimomo kuri YouTube, ukaba ari byinshi wamwigiyeho. Hifashwe rero ano mashusho ubwo yasanzirizaga nyine abakunzi be ari mu ikanzu rero y'umweru ndetse no mazi menshi arimo abatiza. Bamwe rero baribaza bati ese wa mwuga kuko yakoraga kuri YouTube waba ubyaye ibindi birenze? Bamwe rero babyishimiye, ndetse bamwe birabanezeza cyane, baravuga bati uko bisa kose tuzagukurikira aho ujya hose. Ni bimwe rero mu byamamare byinshi cyane uko bigenda bizamuka, ndetse hari igihe ibyamamare byinshi bikunze kugera ku gasongero, ubundi bagahitamo inzira yo kwiyegurira Imana cyangwa se nyine kwegereza Imana, dore ko abenshi mu byamamare bakunze no kubatizwa iyo usanga nyine izina ryabo rimaze kuremera, cyangwa se uvuga ati n'ibintu bigeze aho ibintu bitangiye kuryoha, isi yose itangiye kukumenya, ariko ukemera ugafata inzira ubundi ugakurikira umwami nk'umukiza. Uyu Rocky Kimomo nawe rero aribazwa bati ese koko nawe byaba ibye bitangiye kuba rero yakurikira inzira y'Imana, ubundi agatangira kuvuga inkuru nziza yayo. Uyu musobanuzi Rocky Kimomo akunzwe mu buryo budasanzwe, by'umwihariko urubyiruko, ariko n'ingeri zose usanga hose yisangamo. Uyu Rocky Kimomo rero aje akurikira bamwe mu basitari bakomeye hano mu Rwanda twagiye tugira, dore ko n'umuhanzi Meddy Medal, uyu nawe yamaze gusezera mu bijyanye na entertainment, ubundi rero ahita ko atangira inzira yo kuvuga ubutumwa bw'Imana bicishije mu ndirimbo nyine, dore ko uyu ngubu ari umuhanzi w'indirimbo za gospel. Byinshi turakomeza kubikugezaho, gusa niba turakanda subscribe nagusaba kuyikanda kugira ngo byose byize birana byo bigero gatanu buri gatanu. Jye mwabanye yitwa Wakanda, ndabashimiye.